Shalom bene data ndabasuhuje mbifurije amahoro va kumana. Nitwa Evangeliste Xavier Utabagisha. Nishimiye kubana nawe ngo haikaze muri uyu mwanya w'ikiganiro imbaraga z'ijambo rihindura. Ndabashimira ku bufatanye mufatanyamo natwe muri uyu mwanya w'ikiganiro. Imana ibahe umugisha mwinshi utagabanyije. Hanyuma wowe ugifata umwanya ugasura YouTube channel yacu yitwa Imbaraga z'Ijambo Rihindura. Imana iguhe umugisha. Nasaba ko nawe utarajyaho wajyaho nonaha gukora subscribe, kandi nk'uko ukunze inyigisho ujye uzisangiza n'abandi. Biratunezeza ko ubutumwa twigisha bugera kure, kandi icyiza mwajya mwandika kuri iyo nimero reba kure kara ugashyiraho ibyifuzo byawe, kandi iyo bibaye byiza urandika. Ikindi nasaba abantu bene data ko mukunda kuduhamagara turi mu kiganiro hano ntabwo twabasha kubitaba, mujye mutwandikira nibyo byiza. Iyo nimero iba kuri WhatsApp, dushobora kubona message yawe. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Rero tugerageza gusubiza ubutumwa bwanyu nubwo bari bwinshi cyane, ubutumwa burenga 500 bugera ku 1000 ntabwo wabusubiza mu mwanya umwe gusa, ntibyakunda. Ariko Imana ibahe umugisha. Mboneye ko kwifuriza icyumweru cyiza. Imana ishimwe ku bwanyu bene data mwagiye mwungukira agakiza muri uyu mwanya. Imana ishimwe. Rero ndagira ngo twihute hanyuma dusenge nsome ijambo ry'Imana tuganire. Imana turagushimiye kuduhaye ubuntu bukomeye. Urakoze kuduhaye umugisha udasanzwe. Umugisha w'uyu munsi ni umugisha ukomeye. Uduteguriye iteraniro ryiza nk'iri kugira ngo imitima y'abantu ihembuke. Ndasenze kugira ngo umuntu wese yibone muri uyu mwanya akiriremo. Urwaye nakire, uboshye nabohoke. Reka ijambo ryawe rihembure imitima y'abantu bawe. Ufate ibiri mu mutima wawe ubisuke mu mitima yacu. Reka umwigisha agabanire hagati n'uwigishwa. Ukora igitangaza, urwanye umwuka urwanya uyu mwanya w'iki kiganiro. Ngayihesha icyubahiro, wigaragaza muri byose. Urakoze gukora ibirenze byo ngusabye. Ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo nsenze nizeye. Amen. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Nafashe umwanya arasenga kugira ngo Imana impe icyo nzaganira nawe, kandi ndashimira Imana yampaye cyo kuganira nawe. Tugiye kumara iminsi tuganira ku ijambo ryitwa umugambi w'Imana. Ndashaka kuganiriza ku buryo umugambi w'Imana ku muntu utagiyoba, uburyo Imana ikurikirana umugambi wayo ku muntu. Kuvuka kwawe si impanuka, hari icyo wavukiye, kandi hari misiyo ufite yo gusohoza muri iyi si. Niyo mpamvu ngusaba wowe urangaye isi itwaye, wowe wihebye, wowe ujyanye umutima kure, wowe wumva amajwi akubwira ngo wiyahure, ntujye kure y'Imana. Yesu arusha abandi bose gukunda. Imana iguhe umugisha rero kandi kwiteho. Mboneraho no gushimira mwene data Joshua ujye udufasha gucuranga uwo muziki mwiza wumva. Uyu mwene data, uyu mukozi w'Imana Joshua uducurangira, Imana imuhe umugisha kandi mwinshi cyane utagabanyije. Ndagira ngo twifashishe ijambo ry'Imana kugira ngo nze kuganira amagambo Imana yampaye, hanyuma tuze kuyaganiraho. Ni Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 4 haravuze ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Nuko ndavuga nti, nyamuneka nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga, ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati, wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntukabatinye, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati, shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe, dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubika, kubaka no gutera imbuto. Niwakire neza ijambo ry'Imana. Umugambi w'Imana ku muntu nuyoba. Ndagira ngo ubwire ku mugambi w'Imana
impamvu iri jambo ryitwa umugambi w'Imana. Ibi bisobanuye ko n'abantu bagira imigambi na Satani akagira umugambi. Ariko Imana igambirira ku buzima bw'umuntu gukora icyiza. Ndashaka kugusobanurira shingiye kuri aya magambo dusomye, ntabwo umugambi w'Imana utangirira mu nda y'umugore, ahubwo utangirira mu bitekerezo by'Imana. Kera mama wawe atarakubyara, kera ataranatekereza ko azagusama, Imana yari izi kuzabaho. Kandi ntabwo kuvuka kwawe kwari impanuka. Hari igihe umuntu avuka ibibazo byamara kumucanga akabazo wamubyaye ngo niki wambyariye, ariko Imana yo ujya kubaho hari icyo wabereyeho. Icyo rero ni wo mugambi w'Imana. Umugambi ni ukuvuga ngo ikugambirira vibyiza yabigambiriye wowe utarabaho, utaranabimenya. Kandi ndagira nkubwire, umuntu uriho umugambi w'Imana ashobora kutabimenya. Abantu nabo bagira imigambi mwisi ndetse bakagerageza kuyisohoza bakayikurikirana. Twitonde tuze gusoma aya magambo, wumve icyo Uwiteka Imana ivuga. Gutoranya kw'Imana kuratangaje. Iyo usomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ibice n'umunani umurongo wa 30, haravuga ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Ntiwakire neza ijambo ry'Imana. Aya magambo afite igisobanuro gikomeye, kuko aravuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyireho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Aya magambo afite imbaraga zikomeye cyane. Witonde uze kuyumva kugira ngo umenye icyo ushaka kubwira. Bibiliya iravuze ngo nakumenye ntarakurema, bishatse kuvuga ngo uri mu bitekerezo by'Imana mbere y'imyaka myinshi y'ukubaho, utaraba urusoro mu nda ya mama wawe. Imana yari izi kuzabaho. Wowe ugambirira kwiyahura, niwiyambura ubuzima, kuko icyo wavukiye Imana irakizi. Kandi ahubwo wegera Imana uve mu bikurangaza, uyibaze ngo niki wandemeye. Ushobora kwibaza, hari ijambo abantu benshi bakunda kwibaza muri uyu murongo ngo nakwejeje ukiri mu nda ya nyoko. Abantu benshi bakunda kubyibeshaho bakibaza ngo iyo umuntu akiri muto, iyo umuntu ari mu nda aba ari marayika. Ariko sibyo, abantu bazi ko ibyo dukora ari cyo cyaha, ariko si cyo bisobanuye. Ahubwo ibyaha si ibyo dukora, icyaha ni cyo turi cyo. Ni ukuvuga ngo twebwe kamere turimo ni kamere y'icyaha, hanyuma ibyo dukora ni imbuto ziva kuri kamere y'icyo turi cyo. Ariko Yesu icyo yakoze ari nacyo cyamuzanye, ni ukutubabarira hanyuma akatweza, akadukuraho icyaha cy'inkomoko gituruka mu cyo turi cyo. Nukabona umwana muto ngo uvuge ngo uyu ni umumarayika, oya, ahubwo ni akanyabyaha gatoya nawe aremetse mu mbuto y'icyaha. Ariko iyo Imana imurebye nawe imugirira imbabazi, na wa muntu uba mu byaha duciraho iteka, Imana imurebye imurebera mu mbabazi. Iyo tuza gukizwa dutera intambwe, dusanga Imana yaramaze kutubabarira kera, kubera ko itaratubabariye mbere yatwicira mu byaha. Dufite inkomoko itari nziza, aho tuvuka si heza. Ndetse ndagira ngo ubwire uwitwa Yobu yigeze kuvuga ngo mu byaha niho mama yambyariye. Iyo tuvuka naho dukomoka ni mu byaha. Ariko Imana yakumenye kera. Niyo mpamvu imico y'iwanyu uko ababyeyi bawe bakureze, hari igihe Imana iza ikabisuzugura ikakurema mu ndi mutima utari ufite. Ariyo mpamvu Pawulo yavuze ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo ni umutima wo kumvira Imana no gukurikira Imana. Uko Imana yakumenye kera ikakugambiriraho, ni nako Satani nawe yakumenye kera agambiriye kwica icyo uzakora kugira ngo utazagera ku muhamagaro wawe w'icy'Imana yaguhamagariye.
Satani adusenyesha ibintu bitatu. Imana ikatwubakisha ibindi bitatu bikomeye. Icyo Satani adusenyesha cyambere ni amateka yacu. Iyo umuntu asubije amaso inyuma akareba havuka nibyo yaciyemo umuti muri heba kuko ibyo tuvukamo byinshi ibyo tuvukiramo nagahinda namakuba haruvuka kabimfubyi haruvuka kavukira mu bucene bukomeye haruvuka kavukira mu ndwara kisanga mu burwayi hari umuntu uvuka akisanga mu makuba ukisanga wangwa n'umuntu utarigeze ugira icyaha umukorera gusa ukisanga umuntu akwanga gusa hari abana bangwa n'ababyeyi babo hari umwana wavutse sanga isera amaze kumwihakana kera hari umugore ushakana n'umugabo amukunda bagera mu rugo akamubwira ngo nasanze narakwibeshyeho hari umugabo ushakana n'umugore amukunda bagera mu rugo ngo nasanze narakwibeshyeho nukuvuga ngo Satani gusenyesha amateka yawe ariko kumuntu umaze kubohoka ubuhamya bwawe nibwo burimo imbaraga burya iyo usubije amaso inyuma ukareba ibintu waciyemo ntupfe bigutera kwizera kurushaho niwemere gusenywa n'amateka yawe. Icyakabiri Satani asengesha umuntu ni icyaha. Niba hari ikintu gikoze isoni ni ibyaha. Iyo umuntu abaye mu byaha akamaramaza kubikora akabikorana umwete n'umurava arasenyuka. Umuntu ashobora kuba umuntu ukomeye mu kazi akora cyangwa akavuka mu muryango ukomeye ariko icyaha kikamugira isuzugurwa ku buryo asuzugurwa n'umuntu wese ubonetse. Umuntu akora icyaha umwana yabyaye akamusuzugura ariko gukiranuka bishyira hejuru ubwoko gukiranuka biratwishimisha bibi bitwegereza Imana dore icyo waremewe waremewe gusa n'Imana kandi gusa n'Imana ni uko Imana ikwitegereza ikakurebera muri Kristo Yesu hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo Uwiteka umucamanza iyo mbonyeho ayo maraso nanshira urubanza rubi ngahubwa nyitukiranuka habundi buryo buzima Imana ikubona mikakwishimira usibye kukubonera mu maraso y'umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo. Yesu aracyateze amaboko yicaye ku ntebe y'imbabazi aguhamagarira kumwizera no kuba bugufi bwe ukagendana nawe mu murongo w'icya gushakaho nuramenya ko Imana igufiteho umugambi wumva isi yose irakwanze urebera mu buzima ubayemo hari n'igihe umuntu agera kure yarasenyutse asenywa n'ibya kumva Imana itakongera kumwubaka ndaje nkubwira ikintu Imana ikubakije hanyuma ikintu cya gatatu Satani agusenyesha ni igihe umuntu yisanga mu gihe kigoye akiga kugira ngo azakomere umuntu ariga kugira ngo azakomere umuntu akabyuka amajoro akora kamara iminsi myinshi cyane ataryama agambiriye gukomera no gutunga umuryango ariko igihe nikibimwemerera kandi aha buriya akaba ariho abandi babonera ariko hari ijambo rikomeye Imana irakubwiye ngo iguhaye imbaraga zo gutambuka muri ibyo bihe bikomeye kugira ngo uhinduke umuntu udasanzwe Imana igambiriye kukugirira neza sobanukirwa umugambi w'Imana kugira ngo utangire ubeho ubundi bushya ugira ibintu usiga inyuma urenga ayo mateka yakuzitiye hari umwuka mubi wa Satani uguma bugufi bwawe ukubwira ngo ntacyo uri cyo niyo hagize umuntu ukubwira ko wambaye neza kubw'izo mbaraga ziri bugufi bwawe zikubwira ko ntacyo uri cyo ntaho uzagera ariko imbaraga z'ijambo ry'Imana zikugezeho uyu munsi zirakubwiye ngo sobanukirwa kuri mu mugambi w'Imana Imana irakubwiye ngo icyo utarushoboye ije kukigushoboza imyaka ubaye mu byaha irahagije tera umugongo ibyo byaha ugendeyemo wegera Imana Imana ishaka kugukomeza kandi ikakugirira neza ntabwo navutse nigisha kuri televiziyo haraho naciye kugira ngo ngere aha ngaha kandi Imana irakubwira ngo utuze umutima wizere umenye kuri mu mugambi w'Imana wikwemera kugiye kigusenya kandi nukarwane n'igihe ahubwo numara kumenya kuri mu mugambi w'Imana uzakora ibintu bibiri icya mbere uzitoze kuba bugufi bw'amakuru bwe bugufi bw'ikimana yakuvuzeho
witoze gusa n'ikimana ikubwira. Hari abantu uyu munsi Imana yabwiye ngo wabereho kugira ngo uzankorere, ariko igihe cyose arwana no kujya gucuruza. Banza ukorera Imana, numara kubona ugize imbaraga cyangwa se ushinze imuzi mu by'Imana igusaba gukora, hanyuma ujye no muri ibyo nyine ushaka gukora. Ariko harimo n'ab'Imana yahamagariye kuyikorera gusa, umenye ngo turi mu isi turi abashyitsi n'abimukira. Imana itugirire neza. Rick Warren yanditse igitabo cyitwa Ubuzima bufite intego, aravuga ngo ntabwo Imana yaturemewe ahubwo twebwe twaremewe Imana. Kandi yaravuze ngo ntabwo turiho kugira ngo Imana isohoze imigambi yacu, ahubwo turiho kugira ngo dusohoze imigambi y'Imana. Ibyo nubisobanukirwa, ntabwo ubuzima buzakuvuna urwana no kumera nk'abandi, ariko ntabwo Imana yaguhamagariye kumera nk'abandi. Ndetse kamwe mu kaga gakomeye abantu bakunda guhura nako, nuko iteka ryose barwana no kwihindura icyo batari cyo. Iteka ryose urwana no gushaka kuba utari we. Imana igutabare. Hanyuma Imana itwubakisha ibintu bitatu. Icya mbere, itwubakisha imbabazi zayo, itwubakisha kutweza, kutumenya ko iratuzi. Kuko Imana izi umuntu wese uriho ahumeka cyangwa wigeze kubaho n'uyu munsi yaba atakiriho. Imana yamuremye ibizi uko azabaho. Nta muntu watunguye Imana ngo Imana yisange yabayeho ngo ive ngo uyu muntu avuyeho. Imana izi ko waremwe nayo, ahubwo dore ikosa ryawe wahemukiye Imana. Ntujye wemera kugendera mu mbabazi z'Imana n'umugambi wayo. Teka ryose iteza amaboko ikubwira ngo ngwino ikubabariye, ariko ntubishaka. Imana ikubakisha imbabazi. Kandi ikintu kigaragaza ko Imana yatubabariye nuko yaduhaye Yesu Kristo. Nta kindi kintu Imana igira cy'agaciro kiruta Yesu. Ngo yabuze umuntu wayinezeza ngo imusimbuze Yesu. Yesu anezeza Imana gusa, kuko ngo abahasohoza imigambi ya n'ukurikirana ubuzima Yesu yabayemo mu isi, yakomeje abaho avuga amagambo akomeye. Yesu ndamukunda cyane. Niyo abantu bamusabaga yaravuga ngo icyo muzasaba cyose nzagikorera kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we. Nubwo ngo yari afite umutima wizera gusa kandi agakurikira Imana. Imana igutabare. Si uko n'abantu basenga cyangwa bakijwe badakora ibyaha, ariko umuntu wamaze kuremekamo uyu mutima Pawulo yavuze, iyo abikoze biramuremerera arara adasinziriye. Birababaje wowe ukora icyaha ukaryama ugasinzira ukwesha amahoro, kuko icyaha kiri kukumunga, kiri kugusenya. Ntugahishe icyaha, ntukagitindane. Hari igihe abantu batwaturira hano ubwoba bukatwica, byaha bikomeye cyane teye ubwoba. Imana itubabarire kandi duhe imbaraga zo kuzimukira. Imana igushoboze kandi gukomeze. Musore umwerutse kuza mu rugo arambaza ngo ni iki kigushoboza kumara icyumweru udasambanye umwaka ugashira? Ndamubwira ngo impamvu ni uko napfuye, narapfuye ndongera ndazuka, napfanye na Yesu nzukana nawe. Irari ryanjye si ugusambanya, kuko sindiho kugira ngo nshimishe umubiri, ndiho kugira ngo nshimishe uwampamagaye wandemye. Reka nkubwire ijambo rikomeye: iyo ufashe umwanya ukanezeza umubiri, umubiri nawo ufashe umwanya ukakugaya. Uriho kugira ngo unezeze Imana, usohoze misiyo yawe gusa. Hanyuma Imana ikubakisha ikintu cya kabiri, ni ukugutoranya. Uyu munsi Imana iraturebye yokabya, iratwishimira, iradutoranya, iravuga ngo nimuze munkorere. Turiho kugira ngo twunge ubumwe, duhinduke umwe muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu bireva ngo Kristo ni igiti, twe turi amashami. Ngo ariko ishami ryose ritera imbuto aryanganya amahagi, muri make arikura kuri wa karijugunya. Kuko hari urwego Imana kugerageza mika kugoragoza wayinanirika kureka, kuko iba yagerageje uko ishoboye kose. Umva umuhamagaro wawe, Imana irakubwira ngo sigaho, ntugakora ibiteye isoni bimeze bityo. Kandi utinze mu byaha mwene Data, tinze mu bintu bibi cyane, sobanukirwa umugambi w'Imana ubeho. Ikintu cya gatatu Imana itwubakisha, igushyiriraho umuhamagaro. Niyo mpamvu yabwiye Yeremiya ngo
nakumenye ntarakurema nuva ngo Imana yaramureme yaramumenye kera icyambere ngushyiraho kumuhanuza uhanurira amahanga ariko uramubwira ngo ndabanza nakweza cyakabiri ngushyiraho kumuhanuza uhanurira amahanga kandi Yeremiya abwira Imana ngo ko ndi umwana muto ntazi kuvuga ngo Imana irangije iramubwira ngo humura nubwo utazi kuvuga ariko nzagukoresha ngo yemeye gukorera Imana imukoze ikara ryaka kumunwa irangije iramutuma wabuze iki ukorera Imana cyangwa wabuze umurava maze guhiga imihigo myinshi ibi Imana yakugiriye neza urayibwira ngo nzagukorera uhiga imihigo myinshi ariko ibintu byose bitega umwaka utaha ngo umwaka utaha nzakizwa ukwezi gutanzakizwa gukizwa sejo gukizwa ni none gufata umwanzuro sejo gufata umwanzuro ni none ntukaje utega Imana iminsi ahubwo ukwiriye kuba maso kandi ukagambira gukora ibyiza ugifite uburyo Imana ikubakisha icyo yakuremeye gukora burya ikintu kizakugira umuntu udasanzwe si icyo wowe ushaka kuba cyo ni icyo Imana ishaka kuba cyo nuramukuhagaze mu mbaraga z'ikimana ishaka kuba cyo uzaba umuntu udasanzwe kuko uzaba uhagaze ahantu igihe kitazagushobora aho icyaha kitazapfa kugushobora kuko naho wagera mu ntege nke zigana gute nuhagarara ahantu Imana igushaka izakuba gukomera reka nkubwire imfunguzo eshatu zifungura igihe urufunguzo rwa mbere ni amasengesho niba amasengesho afungura ijuru yashobora no gufungura igihe iyo uri mu bihe bigoye bikukomereye wibaza uko wabitambuka ugafata igihe ugasenga wiyeza kandi ufite intumbero yo kubaza Imana iki gushakaho urubaki kugakomera ukarenga ibintu bikomeye ukagera kure cyane gusenga ni urufunguzo rufungura igihe urufunguzo rwa kabiri ni ukwihangana iyo wihanganye n'ahantu utazagera hari abantu baho iteka ryose batata chance bavuga ngo buri mahirwe aje reka ngerageza ndetse rimwe na rimwe ukagira abajyanama babi bugufi bwawe bakubwira ngo imboga zibona abana nudakora ibintu yacu uzageraho ariko Yeremiya yakoreye Imana ari umwana muto niba hari umuntu wakoreye Imana ari umwana ni umuntu witwa Yeremiya Yeremiya yakoreye Imana ari umwana muto cyane muto Yeremiya kandi ntabwo yari igitangaza Yeremiya ntiyazi gusoma no kwandika yagiraga umwanditsi bitaga Baruki iby'Imana yamuhishuriraga Baruki niba afataga ikaramu akabyandika Yeremiya Imana yamuhamagariye umuhamagaro w'ibintu bitatu ni nabyo yakoze bikomeye cyane icya mbere kibanda muri iki gitabo cye ni ugusenya ibigirwamana by'Abisiraheli bari baragiye bubaka muri byo kuko iteka ryose yahoraga ababwira ngo nimusigeho mwigenda gutya mwigendera muri yahoraga iteka ryose asenya ibigirwamana umuhamagaro wawe ni ugusenya ibigirwamana byo mu gihugu uvukamo byo mu muryango uvukamo ndetse n'abandi bagenda babizana mu itorero duhamagariwe gusenya ibigirwamana kuko icy'Imana iduhamagarira si ukuba ibyigenge ni ugusohoza misiyo yacu hanyuma umuhamagaro we nanone wibandaga aricyo yavugaga ibyaha by'Abisirayeli avuga ati mwebwe musenga ibigirwamana icya kabiri ari nacyo cyaha gikomeye cy'Abisirayeli yabereho gusenya ni ukuva mu masezerano teka ryose Abisirayeli bahoraga babarwana kabandikira mu bice 31 umurongo wa gatatu hari ijambo ryiza cyane witega rero ngo nagukunze urukundo ruhoraho nakumenye kera Imana igakomeza ibabwira uburyo yabamenye ikavuga ngo Israheli ni umwana wanjye w'imfura ikababwira amagambo ameze nko kubakundwakaza ariko kuko basaga n'abamaramaje gukora ibya basaga n'abatayumva bakiziba amatwi Imana itugirire neza niba hari umuntu wabayeho mu buzima bubabaje bubi Yeremiya yabayeho nabi cyane hari ahantu yajyaga agira akabwira Imana ngo waranshutse nemera gushukika akabwira Imana ngo sinzasubira mu murimo wawe Imana ngo ikamuteza umuriro mu magufa agahaguruka agakora reka nkubwire ijambo rikomeye iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana cyangwa se umugambi w'Imana umuriho wiyagiye mu byaha nibimubera ikindi hari ibintu byinshi cyane bigenda bimusimbuka bitamugeraho kubwo imbabazi z'Imana ni ikigambire kuzamukoresha
hanyuma hamagara wibandaga ku kintu cya gatatu yahoraga abwira Abisirayeli ngo kuki mutumvira Imana nubwo ngo yasenyaga kutumvira Imana mu Bisirayeli kuko Abisirayeli bagiraga umutima wo kwikakaza cyane no kudashaka kumvira Imana mwene data urinde udashaka kumvira Imana no gukurikira ikimana gusaba Imana irakubwira ngo sigaho uhaguruke uyigarukire reka nkubwire ibintu bitanu biranga umuntu uri mu mugambi w'Imana icyambere asimbuka impfu nyinshi umuntu uri mu mugambi w'Imana kuva ari mu nda ya nyina satani aramuhiga mubyeyi utwite cyangwa se ushobora no gutinda kubyara uwo mwana nubona utwite umwana ukavuga ati eshatu za mbere nazibyaye neza irankoroze ujye umenya ngo uwo mwana hari icyo Uwiteka ashaka kuzamukoresha niba zose satani azigutegera ukabona ashaka kukwicira abana ukwema inda eshatu ukabyara iya kane mu by'ukuri haba hari icyo Uwiteka ashaka kugukorera uwo mwana bari mu mugambi Imana uzabyara ndetse nawe nyiri kumusama Imana igitugirira neza njya subiza amaso inyuma nkashingira ku buhamya nagiye mpabwa na mama kuva ndi umwana muto satani yashatse kunyica ariko Imana ikantambutsa Uwiteka akagenda ndinda cyane narwaye indwara nyinshi igeze kurwara rimwe mera nk'upfuye Imana ituma umuntu araza arasengera ndongera ngaruka mu buzima ko ndabyibuka nafashe imyaka afite 3 yose kugira ngo nongere kumva ndi umuntu muzima ibyo byose nibyo satani yahigaga muri njye ariko nasobanukije ijambo rikomeye ntabwo Imana irinda uri we ahubwo irinda icyo uzamara hari ikimana ikubonamo gihisha imbere muri wowe bene icyo ntushaka kukimenyeshwa n'amarangamutima yawe ukimenyeshwa no kwemera ubushake bw'Imana kabwira Imana ngo ndayamanitse nyobora aho uzantuma nzajyayo icyo ushaka ko nzakora nzagikora ntabwo twese tuzavuga butumwa ariko hari Imana izahamagara ku musozi w'ubudepite akorera Imana yicaye hariya hari Imana izahamagara ku musozi w'ubucuruzi akorera Imana ari umucuruzi ari umugambi Imana kiranuke abandi bacuruzi bamurebereho hari Imana izahamagarira ku musozi w'ubwarimu abintangarugero umunyeshuri wiga amashuri menshi ariko umuntu uri mu mugambi w'Imana simbuka impfu nyinshi cyane hanyuma ikintu cya kabiri kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana aratungurana iteka ryose aba icyo abantu babona atazaba cyo mureba aka kantu kazava bakajya bakubona ko nta kintu uri cyo rimwe na rimwe abantu ntibatinya kwerura ngo bakubwire ati wowe tubona nta kintu uzavamo ariko abantu bagatungurwa no kubona Imana ikugize undi muntu udasanzwe ubuzi impfu asimbutse ukuntu zingana ugarukiye ku rwobo kangahe hari n'igihe cyageze barakubika ndashaka kuvugana n'umuntu urwaye indwara igihe kirekire ugeze kujya uvuga atari ko mana iyi ndwara byibuza waretse kanjye nkava mu isi nkagenda ariko yanze kuguhitana buriya hari icyo Uwiteka ashaka gukoresha bandi barwaye indwara nk'iyo nyuma cyangwa bafashwe n'utuntu duto cyane bahita bapfa ariko impamvu udapfa hari icyo Uwiteka kugambiriye emerera Imana uyibwire ngo ndakwemereye unkoresha icyo ushaka kunkoresha icyo ari cyo cyose hanyuma ikintu cya gatatu kigaragaza umuntu uri mu mugambi w'Imana arwana intambara nyinshi ariko bikarangira Imana ari inesheje wowe urarwana Imana akaba ari inesheje niyo mpamvu umuntu uri mu mugambi w'Imana iyo arwanye agahora n'ibigeragezo akirwanirira ntabwo urugamba rutsinda ahubwo iteka ryose aratsindwa kuko nyine umuhamagaro ni ugutsindwa n'Imana ntukajya wirwanirira kuko hari abantu uyu munsi bakwandikira kuko atari ko mbaye mu bigeragezo igihe kirekire ujye wisuzuma urebe ko atari wowe ubyitera kuko iyo uri mu ishuri ry'Imana ugahora iteka ryose ukwepa ntabwo butaburangira Imana iragusibiza kandi Imana ifite umwanya uhagije iragusibiza ntabwo Imana yasohoza umugambi wayo ku buzima bwawe utarasobanukirwa icyo Imana ikoze kuri wowe Imana izi gutandukanya imirimo yayo n'iy'abantu nta nari mu murimo w'Imana uzitirirwa abantu Imana ukora uko ishoboye igakora itandukaniro n'abandi bantu Imana ni ubudasa nta muntu usa nk'Imana intambara nyinshi aca mu ntambara mu bigeragezo bikomeye karwana kajya bwa tari kuko cy'abandi bagubwa neza akazi kose ugiyemo ukageramo ugahura n'intambara ukivumbura ukajya handi ugahura n'amakuba ukajya ku kigo ugahura n'intambara ukakubeshera uhora iteka ryose uri ikibazo aho ugeze ariko Imana ikagera ikakurinda bitewe n'icyo ishaka gukoresha Imana ihabwa icyubahiro hanyuma ikintu cya kane umuntu uri kigaragaza umuntu n'umugambi w'Imana abantu benshi baramusanga kugira ngo bamuruhukireho
wowe ukunda gusangwa n'abantu ukabona umuntu araje busi kugishije nabwo ati se ko ntazi kuvuga bantu bambonye miki oya n'umugambi w'Imana burya hari umwuka ukuriho ubakurura kugira ngo bagirina ahubwo nukaje wibaza iteka ryose ngo kuca abantu bora bansanga ese bambona miki Imana irakubwira ijambo rikomeye kugira ngo ube maso ugire ibintu uhindura kandi ube maso cyane Imana ikugire neza hanyuma ikintu cyagatanu kigagaza umuntu uri umugambi w'Imana Imana iguhuza n'abantu benshi mutari mu rwego rumwe iki nicyo bita connection divine Imana iguhuza n'abantu mudahuje ubushobozi bari hejuru yawe hari igikundiro gituma abantu bagukunda kwibaza uyu muntu nitungana tutunganye ubushobozi ariko ukabona ashaka kuba inshuti nawe arenza abandi benshi bari mu rwego rwe ukabona ni wewe yifuza kuba inshuti nawe cyane ujye ubiha agaciro kandi ujye unezererwa mu mwami Imana ujye wishimira mu Mana umenye ko hari icyo Uwiteka guhamagarira gukora mwene data urabisobanukiwe neza kuri umugambi w'Imana Yeremiya Imana yamuhamagaye akiri muto amaze kubyemera irambwira ngo nzagukoresha ngushyireho ngimukoze kandi ryaga ku muntu uramwe ngushyireho gutera no kurandura Imana imubwira amagambo akomeye cyane umva ukuntu yamubwiye hano tugiye gusoza yaramubwiye ngo dore ngushyireho ku murongo w'icumi gice cya mbere murongo w'icumi aravuze ngo dore ngushyireho ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya kurimbura no kubika kubaka no gutera imbuto ntiwakire neza ijambo ry'Imana mwene data kuki upfusha ubusa ubuntu bw'Imana ikugirira ku manywa n'ijoro Imana irakubwiye ngo sigaho garukiraho abantu benshi bifuza bishimira gutanga ibyifuzo usengere ariko burya rimwe na rimwe hari ubwo tuba turi mu ngaruka reka mbwire ijambo rikomeye nta butayu nta na kanani yabaho kandi iyo umuntu ateze indege akajya i Kanani adace mu butayu Imana nayo itegera butayu indege ukabwigirayo i Kanani ukwiriye kujya uba maso ukamenya uburyo urwana kandi ukishimira kugendera mu nzira y'Imana umuntu wese uri mu mugambi w'Imana ntago yiyobora ngo bikundi umuntu umugambi w'Imana uro niyobora ngo bikundi emera uce bugufi wemerere Imana ikuyobore kandi gukoresha iby'ubutware mwene data ijambo ry'Imana ryatubwiye mu Baroma 8:30 abo yamenye abo yatoranije kera yarabahamagaye Imana yagutoranyije kera cyane kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nabo yatsindisirije yabahaye ubwiza Imana ishimwe umugambi w'Imana kuri wowe wa mbere ni ukugira ngo izakwishyire udafite ibizinga cyangwa iminkanyari dore iki Imana igusaba gikomeye ibyo ushaka byose bibwire Yesu ubwire ko ari we nshuti ihebuje mubwire gicamo bigoye byose ubwire ngo Mana ni wowe nkurikiye niwe nshaka ndabizi ko ari wowe uzangirira neza bitabaye ibyo urwana intambara nyinshi kandi ntizirangire biturutse kuki biturutse ko utabaye maso hanyuma ndagira ngo nsengane nawe mfite ibyifuzo byinshi mfite amakuba rarurira ntugisinzira ndagira ngo ngusengere Imana wowe wasubiye inyuma wowe utarakira se umwami mukiza soroma ayo magambo vuga ngo mwami Yesu sinzwe n'ijambo ryawe none mpisemo kugukurikira kuri izina ryanjye mu gitabo cyo kurimbuka byandike mu gitabo cy'ubugingo uhereye umunsi umpa imbaraga zo gutsinda icyaha n'igisa nacyo mu izina rya Yesu amen hanyuma ndagira ngo usengere wowe ufite ibigeragezo bikomeye urarwaye nturabyara ufite amakuba akomeye ufite amadeni ufite intambara hari ibigeragezo byinshi ufite makuba wifuza gukorera Imana ariko ukabona bidakunda ndagira ngo dusengane Imana niba ubishoboye pfukama niba utabishoboye wizeze umutima tujye gusenga Mana ndagushimiye kuri umutunzi w'imbabazi urakoze ko uyu mwene data umuzi ikigeragezo kimutinzeho igihe kirekire indwara arwaye imyaka myinshi ndayicyashye mu izina rya Yesu umuhe gukira kandi umubohore reka ahabwe imbaraga n'Imana none ahanakire indwara iyo ari yose mu izina rya Yesu ndasengera uyu mwene data ufite ibyifuzo by'uburyo butandukanye
mubohore kandi umugire neza mwiteho muri byose mu izina rya Yesu amen hanyuma twandikire kuri numero reba kuri kara yawe ibyifuzo bya biratugeraho iyi ni kuri WhatsApp hanyuma ni mujye kuri YouTube channel yange yitwa imbaraga z'ijambo rihindura hanyuma nurangiza ukore subscribe urasanga ibyigisho nibi n'igishano bishyiraho imana igwe umugisha hanyuma buri wa kane nigisha kuri radio ngucyo saa 3 za mu gitondo ya saa 4 2018 tujye tubana imana igwe umugisha ndashaka kubona ibyifuzo byawe wowe ukize wandike wowe uwohotse wowe ushaka kwakira Yesu nk'umukiza ufite ibyifuzo bitandukanye imana igwe umugisha mwinshi cyane shalom shalom.